abavandimwe kandi inshuti zacu mwebwe mutwereka ko mudukurikirana buri munsi. Iyi ni Bwenge Driver, naho nge muri kureba ni Tica Jamari. Aho muherereye hose rero turabakunda cyane. Mumaze iminsi mu bitekerezo byanyu mwaduhaye comment mwanditse mwatubwiye ko mushaka ko tubagezaho isomo bivuga uburyo umuntu ashobora gutwara imodoka akamenya uko kuba yakoresha vora y'imodoka bikamworohera. Abantu benshi ntimusobanukiwe igituma umuntu akata isi umuntu arebera hehe umuntu abyerwa n'iki ko amapine y'imodoka ari mu muhanda neza. Igishobora kukubwira ngo iri pine ririho riragendera ahangaha, dore ko cyane cyane umuntu aba atari no kureba ngo ipine ry'imodoka rihagaze ahangaha, ariko wabibyerwa n'iki mu gihe wicaye mu modoka mo imbere. Nibyo tugiye kureba muri video yacu, mukomeze mukurikirane. Igitekerezo rero cyawe ni ingenzi kuri twebwe nk'uko umaze kubimenyera. Wakinyiza kuri 0788 55 75 75. Reka dukomeze turebe n'izi ibiduko bigiye gukurikirana. Yego, nk'uko nari maze kubibabwira rero muri kubibona witegereje hano umuhanda ukuntu umeze, ukitegereza vora y'imodoka. Iyo utwaye imodoka ubundi ugerageza kureba ahangaha imbere yawe. Nukuvuga ngo ntabwo iyo utwaye imodoka ntabwo uba ugomba kugenda usa nk'ureba ku ruhande, ahubwo wowe uricara witunganije neza mu maso yawe ureba imbere uringaniye ku buryo utanyeganyeza umutwe ngo urebe hirya cyangwa urebe hino. Bigusaba ko uba wicaye muri pozisiyo imwe ukabanza ukitegereza imbere ukareba. Noneho ikintu uri kureba rero, ikintu uri kureba imbere yawe neza straight unyujije amaso yawe hejuru ya vora y'imodoka nk'uko nguko murimo kureba iyi vora yacu imeze, kuko nawe vora iyo wicaye mu modoka ibiteganye nawe neza. Iyo wicaye rero ubu aha hantu nicaye nuko ukuntu iyi modoka imeze, ubu muri kubibona mwese ko uyu murongo ugabanya umuhanda mo kabiri urasa nk'uri ibumoso bwacu. Uyu murongo n'iyi modoka yacu nta hantu bihuriye, ariko ubu aha hantu aha ndi gutunga gatoki hano muri kubona ubu kuri vora yanjye mparebeye gutya, ubu ipine ry'imodoka umanutse gutya niho ryaza kuza kumanukira. Bivuze ngo iyo moto muri kureba imbere hariya iburyo bwayo gatoya cyane hafi y'umurongo ukuyeho nka metero imwe wasanga ariho ipine ry'imodoka ryo muri runo ruhande rwaha ngaha niho ryakabaye riri. Hanyuma rero buriya imodoka ntabwo imodoka iba ari nini cyane, imodoka igira ubugari bungana nka metero imwe n'udusantimetero dukeya ukuntu. Icyo bigusaba rero ni iki? Ni ukureba ukabanza ukamenya ngo iri pine ryanjye ryaha ngaha ry'iburyo, niba maze kureba nkabona ko kuva hano hantu muri kubona ndi gushyira naringanije urutoki rwanjye, niba maje kubona ko ipine rya hano ibumoso bwanjye ariho riza kuza kumanukira, ndabyirwa n'iki iryo mu rundi ruhande naryo ahantu riraza kumanukira? Ni ukuvuga ngo iyo ugomba kumenya ubugari bw'imodoka ukuntu bungana. Imodoka igira byibura ubugari bungana na metero imwe na santimetero nka 20-30 gutyo, ntabwo ishobora kurenza na 50 bitewe n'uko imodoka ingana. Na none ubwo rero iyo metero imwe wowe ushobora kuvuga uti kuva kuri uyu murongo mu muhanda, niba maje kubona ko ipine ryanjye wenda riri ahangaha mu muhanda, kuva ahangaha iri pine rishobora kuba ryamanukira kuko tubonye aho iryo muri runo ruhande rw'iburyo ahantu riribuze kuza kunyura. Iryo kuri runo ruhande ryo ubu umvuye ahangaha kugira ngo ngere kuri uyu murongo w'umweru, ya metero imwe na za santimetero tumaze kubona zirarenga zirimo, ukabyibaza wowe ukareba niba koko nk'iyi borodire ushobora kuba wayigonga. Ahangaha rero dukurikije uko ubugari bw'imodoka buba bungana, biragaragara ko iyi borodire tutayurira. Uvuye hano uri kubona umutwe w'urutoki rwanjye uri niho nababwiye ipine ryo muri runo ruhande rw'ibumoso rigomba kumanukira, ubwo iryo mu ruhande rw'iburyo naryo rigomba kunyura. Aka kantu rero mubona kangana na hafi na metero ebyiri kakuva ahangaha kukaza ugashyika ahangaha, aka kantu muri kubona imodoka ishobora kuba yakagenderamo ntugire ikintu uba wagonga. Ubu nibwo bugari rero
imodoka itwara mu muhanda byibura ugomba kwitegereza ukareba hano mu bicucu rwose muri ibi bicucu mu mitwe yabyo ugomba kwitegereza ko ipine rya hangahe iburyo bwawe nani ibumoso ko ritari buze kuza kuharenga reka rero tunagende mu muhanda ngende mbibereka mwitegereze neza ibyo ndi kubabwira ariko nkuko narimaze kubivuga witegereje aka kantu kari ku modoka aka kantu ka SUV garase hano gateranyirije ukamanura neza naho ngaho kuri kapo kuri kubibona niho maze kubabwira ko byibuza ipine ryo muri runo ruhande rw'ibumoso rishobora kuba ryamanukiraho mu muhanda wareba rero wamara kubona ko iri pine ryahangaha rimanukiye aho ngaho ugahita uvuga uti se iyi metero imwe kuva ku iri pine ryahangaha gusubiza hano kugera kuri uyu murongo w'umweru iri pine rye iyi metero imwe nayo ze santimetero maze kuvuga kuko biragaragara ko umuntu ashobora kuba yagonga iyi borodire y'umuhanda cyangwa mu birenge by'uyu muntu ugarutse hino ugarutse hano iruhande ho gatoya yego nk'ari yageze ukavuga ngo ipine niriza kumanukira hariya uyu murongo ku ruhande w'umweru nawugonga cyangwa se nawugonga bitewe n'icyo urareba ukagereranya ukavuga ngo ubugari bw'ahangaha ubugari bw'ahangaha n'ubugari bw'imodoka ikinini n'ubugari bw'umuhanda imodoka rero bivuze ngo iyo yazi igahita yicaramo ikagenderamo aho hantu nari ndimo rero kugenda mbereka cyane cyane hano aka ka SUV garase gateranyirije itegereze niba tubonye ko ari nk'aho ipine riri ubu iyo uri kugenda vora yawe iringaniye muri kubibona ubuvora yacu iraringaniye iyo urimo kugenda ugasa nk'ukatisha vora ese muri kubona imodoka irimo igenda ijya hehe ka kantu ka kuruteranirizo rwa SUV garase reba ahantu kageze ubu ngubu deja imodoka iriho iratwereka ko ubu noneho ipine ryacu turiringanije n'uyu murongo w'umuhondo hanyuma iyo ushaka rero kugira ngo utaburenga utangira kongera kugenda uyikata uyigarura ndashaka kugira ngo nyimanurire neza kuri uyu murongo wo hagati ubu ipine ryanjye riri kuri uyu murongo w'umuhondo nko muri kubibona bivuze ngo ubu nkomeje kumanuka gutya imodoka yacu iringanije amapine n'iyi moto muri kubona ihagaze hano imbere kuko nimba ndi kubona ahantu irino pine ryahangaha ibumoso bwanjye riri kuva hano kuri uyu murongo ukaza ukagenda ukagera hano iyi muri kubona iyi moto ihagaze uyu mwanya urimo harimo na metero zirenga ebyiri bivuze ngo rero iyi moto nubwo yaba ihagaze gutya nanyeganyeje vora yanjye iyi moto ntabwo naba nyigonze bisaba rero kugenda ucunga ureba ahantu imodoka iri kugutwara niba uyikase irimo kugenda ibumoso ubu yagiye ibumoso niba uri kuyigarura bitewe n'icyo ubona ugiye kugonga ariko iyo ukomeje ukagenda ukitegereza ukabona ikintu ushaka ahantu ushaka ko ipine riri buze kumanukira yavura yawe nayo wari wakase uhita wongera ugahita uyigarura ku buryo igera gute ihagarara neza dukomeze tugende mwitegereza neza muraza kugenda musobanukirwa wumva adasobanukiwe yazajya twegera nawe aho dukorera tukaba twamufasha aho mukomeze mwitegereze hano muri uru ruteranyirizo rwa SUV garase nk'uko nakomeje kubibabwira ubu ngize gutya nkakata gatoya nkakegereza uyu murongo bivuze ngo ipine ryanjye ririmo riragira gute ririmo riragendera muri uyu murongo nyine uyu ugabanya umuhanda mo kabiri bisaba rero kuva kuri uyu murongo gusigamo byibura nka metero imwe kugira ngo ube uri kugendera ku ruhande rwawe neza kuva ku murongo kugera ku hantu ubona ushaka kwifuza ko ipine ryawe rinyura ntugende yego nk'ubu turakase iyo umaze gukata imodoka ikimara kureba imbere ukabona irahindukiye vora yacu uba ugomba guhita uyigarura ku buryo yongera igahita iringanira neza ikamanuka iri tuduruwa kubera iki tuyigarura iyo umaze kureba ukabona aho ushaka kujya imodoka yawe imaze kuhareba uri kubona ko kuva kuri uyu murongo ugabanyamo umuhanda mo kabiri n'aka ka mu ruteranizo rw'iyi SUV garase naberetse muri kubona ko kuva ku murongo kugera kuri uru ruteranyirizo rwose harimo umwanya ungana na metero imwe imodoka nk'uko ikazamuka imutinye kubisikana bitewe n'uko ubuzi ngo
kuva kuri uyu murongo w'umweru muri kubona ku ruhande kugera aho kano kantu kari harimo umwanya imodoka inyura muri za metero nababwiye iki gisate cy'umuhanda rero ubu ngubu byibuze hatiriye moto ho gatoya nse nk'uwegereye umurongo w'umuhondo ariko sinkurenga kuko nanone kurenga naba ngiye kure nuko muri kugenda mubyitegereza aka kantu kuri uruteranyizo rwa Yesigarasi gashobora kuba kakuyobora mu gihe utare wabifata mu mutwe ariko iyo wamaze kubifata si ngombwa kugenda witegereza ibingibi ndi kugenda mbabwira kuko icyo gihe aho imodoka ibiri kugenda yerekera ubu habona katukatira ahangaha naho ukomeze mwitegereze murebe gihe kujya muri uyu muhanda dore nguyu tegereze aha nitanyigarura ntararenga cyagisate cy'umuhanda nababwiye ubu rero hano ndi kugendera hejuru y'umurongo ugabanya umuhanda mo kabiri nkuhunzeho gatoya ndakase njyana iburyo maje kubona ko ya metero imwe kuva ku murongo naka kano nababwiye tureberaho hajemo wa mwanya wanjye ungana n'iyo metero yavorana ari nka sendongera ubu ndiho ndagenda nkurikira uyu murongo ukugenda nkurikirana n'aka kantu ariko kubona ko hano gasa nk'agasatuye mu muhanda mo kabiri iyo ugasatuje mu muhanda mo kabiri murabona ko nibyo bituma byibura uburi kugendera mu ruhande rwawe utegereye umurongo ugabanya mu muhanda mo kabiri tugenda rero tugendera iburyo bwacu turi kugenda aho bagendera ibumoso ibi turiho turabyigira kugira ngo tumenye aho amapine y'imodoka aba ahagaze mu muhanda mu gihe uba wicaye mu modoka ariko mu by'ukuri utayareba aho uruhande rugenderwa mu byo biterwa n'ibihugu umuntu atwarira mu imodoka ibyo ngibyo byo iyo umaze kumenya kuyobora neza imodoka yawe ibyo ntabwo wabigiraho ikibazo ukomeze mwitegereze rero aka kantu muri kubona aho turagenda dukata umuhanda dukurikiza uyu murongo twirinda kuwegera cyane kandi nanone twirinda kuwuta cyane kuko uko uwegereye cyane waba uri bubangamira ibindi binyabiziga muri buhure nanone wa utaye cyane iyi borodire nayo ishobora kuba wagira gute wayigonga ndumva rero ibi ngibi ari byo naba mbabwiye mu bijyanye nuko imodoka igenda mu muhanda cyangwa se aha amapine y'imodoka abari by'ukuri muriho murabibona uyu murongo ugabanya umuhanda mo kabiri n'uyu murongo ukwereka aho umuhanda ugarukira wirinda kugenda ucokoza vora yawe kereka iyo ubonye hari ikintu ugiye gukatira ubu ngubu kubona uno muntu ana umuvugirizi iboni ava mu nzira kanamuhungamo gakeya nguko rero ukuntu umuntu agenda ametiriza vora amenya ahantu ipine riri bunyure ntabwo wakura mu mutwe ngo ugende ureba hasi arabyifuje rero wenda hari ikitumvikanye neza twagerageza kugenda tubibabwira wenda no muri comment zanyu kugenda tubibabwira uko mwakabaye mubikora murakoze rero mukomeze kugira umunsi mwiza amahoro y'Imana kuri mwese turabakunda cyane ciao ciao.